Alleluia, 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 mani sumba biose, alleluia, mani remishunisi, alleluia, Jehovah Rafa, alleluia, Ebenezer, urimana data, urimana yacu, twongeye kugushima mwami kuko urimana ivuga kandi gasohoza. Twongeye kugushima kuko urimana idakora nk'abantu, urimana itavuga nk'abantu. Tuguhaye icyubahiro kuko ari wowe utugejeje isaha, tuguhaye icyubahiro kuko ari wowe wongeye kuduhuza, wongeye kuduteranya, tuguhaye icyubahiro kuko nta wundi muzagisangira. Icyubahiro ni cyawe rero none n'iteka ryose. Haleluya, Yesu ashimwe. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza. Turi muri ya masengesho avuga ngo sohoka mu bishaje winjire mu bishya. Ni wa mugoroba mwiza wo gutaramira Imana, ni wa mugoroba mwiza w'ubuhanuzi, ni wa mugoroba mwiza wo kwanga ibishaje ku buzima bwacu. Haleluya, tukinjira mu bishya. Ni isaha ya saa tanu ku wa gatanu, buri wa gatanu saa tanu z'ijoro tuba turi gusohoka mu bintu bishaje. Vuga ngo ndasohoka mu buzima bushaje, ndasohoka mu myambaro ishaje, ndasohoka mu mateka ashaje, ndasohoka mu nkuru zishaje, ndasohoka mu buzima bushaje, ndasohoka mu nshuti zishaje, ndasohoka mu mateka ashaje. Haleluya, ikintu cyose wumva gishaje, ikintu cyose wumva kirambiranye ku buzima bwawe, ni isaha yo kubisohokamo. Amen. Ni isaha yo kubisohokamo. Vuga ngo ndabisohokamo. Haleluya, Imana iri joro irabigusohoramo kandi irabisohoramo wizeye. Haleluya, mwe turi kumwe rero, Imana ibahe umugisha, ibahe umugisha. Tumaze iminsi, turi mu minsi icumi tugiye gusoza nonaha. Vuga ngo ndabyara, ndabyara. Hari umugisha tugomba kubyara, hari umugisha udasanzwe tugomba gukikira. Vuga ngo ni uyu munsi, vuga ngo ni uyu munsi. Uku kwezi ni ukwezi k'umugisha, uku kwezi ni ukwezi kudasanzwe. Haleluya, ni ukwezi tumaze iminsi turi kuvuga ngo nyuzuza Mana, ongera unyuzuze Mana. Haleluya, ongera unyuzuze Mana, ongera unyuzuze mu izina rya Yesu. Unyuzuza, twabonye byinshi cyane byo kutwuzuza. Ndabizi ko twagiriwe umugisha ukomeye. Wowe rero duteranye, turagusuhuje mu izina rya Yesu. Aho uje ari ubwa mbere, Imana iguhe umugisha, Imana iguhe umugisha n'abakuraritse cyangwa baguhaye iyo link. Turakuyambiriye nawe, Imana ikuzuze muri iyi ministry, ikuzuze. Nta kindi dukeneye ko ikuzuza cyane, dukeneye ko ikuzuza amahirwe, amahirwe. Kandi nta kundi iri buyakuzuze, ni uko wiyaturaho. Iyatureho ngo ndi umunyamahirwe. Haleluya, iyatureho ngo ndi umunyamahirwe, ndi umunyamahirwe. Ni isezerano Imana yampaye. Irambwira ngo Debora, sengera abo bantu mbaha amahirwe. Imana irambwira ngo ndi umunyamahirwe. Njyewe ayo mahirwe Imana izayampa mbyatuyeho abantu benshi, kandi nanjye mbyiyatuyeho. Buri gitondo ndabyuka nkabwira isi nkayivuga ngo ndi umunyamahirwe, nkabyuka nkabivuga ngo ndi umunyamahirwe. Haleluya, uzinduka. Ababimenyereye buri munsi tugira zinduka uharure inzira, ihera saa kumi n'ebyiri n'igice. Zinduka uharure inzira, ku wa mbere kugera ku wa gatanu saa kumi n'ebyiri n'igice tuba turi muri zinduka uharure inzira. Haleluya, zinduka, zinduka. Jya uzinduka ubwira Imana ngo ndi umunyamahirwe, uzinduka ubwira ikirere ngo ndi umunyamahirwe, uzinduka ubwira ubutaka ngo ndi umunyamahirwe, uzinduka ubwira isi y'umwuka uyibwire ngo ndi umunyamahirwe. Ubyature, ubyamamaze, uzabona ugenda uhirwa mu buryo utazi. Haleluya, nawe ujure ubwa mbere rero uyature ko umunyamahirwe, uvuge uti ndi umunyamahirwe kuko ngiye gusohoka mu bishaje, ndi umunyamahirwe kuko ndi kumwe n'abanyamahirwe, ndi umunyamahirwe. Haleluya, Abanyarwanda baravuze ngo mbwira uwo muri kumwe ndahita nkubwira uwo uriwe. Aba rero usanze ni abanyamahirwe, ubwo nawe ubaye umunyamahirwe. Wow, umunyamahirwe. Haleluya, ubwire ibyakwanze ubibwire uti nabaye umunyamahirwe, ubwire ibigusuzugura ubibwire uti muzongerwe, noneho ndi umunyamahirwe. Haleluya, nababwira ngo mujye muzinduka mukanga isi. Jya uzinduka ukanga isi, uzinduka ukanga dayimoni, uzinduka ukanga ikirere cy'umwijima, ukibwire uti ndi umunyamahirwe.
Alleluia, alleluia. Mane wahumugisha rero mwinshi amwebwe turi kumwe kandi wowe uje ari ubwa mbere ntutuze. Ntutuze hano umuntu wese uje hano akora umurimo. Dusengere wamamaza ubutumwa magambo agufasha yafashisha abandi nubona ukugakata ugakata ugira umuntu koherereza ka kandi kagufashije gishaka umuntu ugahereza haleluya niba wumva cyagufashije nawe gifashisha uwundi shaka babiri batatu ufashishe uzabona Imana igenda kubohora kuko uvomerera abandi nawe uzavomererwa niko bibiliya ivuga uvomerera abandi nawe azavomererwa uzavomererwa mu isi y'umwuka kuko nawe wavomereye abandi mu isi y'umwuka uzabona abantu benshi baguhumuriza uko nawe wahumurije abandi uzabona abantu benshi bagira ibintu byinshi bagukorera ko nawe hari icyo ukora haleluya yesu ashimwe n'ubundi buryo bwose imana izaguha yaba muri finanse yawe ariko ugire gute ntuze kwicara ahubwo uze gukora umurimo w'imana amen Yesu ngo yari arimo aragenda noneho muri Yohana igice cya cyenda bamubaza ati se data uyu muntu uko yavutse ari impumyi ni icyaha cye cyangwa ni icyaha cy'ababyeyi be Yesu aravuga ngo nta n'umwe wakoze icyaha ahubwo ni ukugira ngo imirimo yanjye haleluya ni ukugira ngo imirimo yanjye igaragarire muri we ni ukugira ngo imirimo yanjye igaragare hakiri ku manywa amen haleluya uyu munsi ndashaka kukubwira ngo kuba utarabonye amahirwe wari ufite nta cyaha bicyawe kuba abantu barakuvushije amahirwe si icyaha cyawe ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana igaragare vuga ngo Mana ushimwe ko byose byari ukugira ngo imirimo yawe igaragare amen haleluya kuva ejo ndimo gusenga mwuka wera aransanga arambwira ngo hari abantu yatinze gusubiza kugira ngo imirimo y'Imana igaragare amen hari abantu Imana yatinze gusubiza hari abantu Imana atari uko itumvishe yarumvishe ariko yagiraga ngo imirimo y'Imana igaragare mwabizi ku cyigisho cya mu gitondo twavuze kwamamaza guhamya amen guhamya haleluya Imana yagutindije ibigira ngo izagutegere ujye kuyihamiriza ujye kuyamamaza Imana rero ibaho umugisha twagiye guhera ku cyigisho cya mbere kugera ku cy'umunsi twagiye tureba ibintu byinshi byinshi Imana igiye kutwozuzamo twagiye tureba uburyo bwinshi Imana izatwozuzamo twagiye tureba intambara nyinshi Imana izaduha intwaro zikwiriye tukazimisha Imana yatwujuje ibintu byinshi nawe ukibigeramo ukigera muri iyi ministry uraza kureba ibyabanje urebe uburyo ibyo ukeneye kuzuzwa kugira ngo uyu mugisha uwusigasire neza kandi ufate neza kubuje mu biganza byawe ntuzongere kugucika Haleluya ntibizongere kugucika ntibizongere guca mu maboko yawe ubwire Imana ngo Mana ubu noneho ndahagase Haleluya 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 Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihimbazwe hari ahantu turabisohokamo gihe tumaze dutwitira ijoro turabisohokamo gihe tumaze turi muri sare dakushuma turasohokamo gihe ndikumva nibusohokemo niba mfite morale ntazi nge nasohoka haleluya igihe maze nambara abantu bose babona ko nkwite ndasohoka munsi ndasohoka umva ndasohoka ngiye kwinjira mu bindi bihe ngiye kwinjira mu yindi myambaro mishya ngiye kwinjira mu bundi buzima bushya ngiye kwinjira kurindi zina rishya ngiye kwinjira nawe ufite uko byiyaturaho vuga uti ngiye guhabwa irindi zina rishya niba hari umukobwa urahabwa mama iyo umuntu abyaye yitwa mama munsi y'umwuka izina rirahinduka Amen. Hari izina riri buhinduke ku buzima bwawe hari amateka ari buhinduke hari ahantu abantu bari bakuzi bagiye kubona bisohotse vuga ngo nibyo haleluya aho uri wagateye haleluya uvuga ngo ndahasohotse aho abantu batinze kumenyera ndahasohotse
ubuzima abantu bari bamenyereye mu busohotsemo mu izina rya Yesu Kristo busohotsemo amen ndabusohotsemo ndabusohotsemo ubuzima busohotsemo uyu munsi nashaka kuvuga ngo busohotsemo ejo twize ijambo rivuga ngo byakira mwe kubyibuka none ko ngiye gukora igishya nikizamamara nikizamenyekana ntimuzakimenya hari igishya urinjirana igishya mu izina rya Yesu haleluya ijambo rivuga ngo byakira mwe kubyibuka kuko ngiye gukora igishya ubuse ko kigiye gukorwa ntimuzakimenya haleluya kizamenyekana abaturanyi bazakimenya inshuti zizakimenya isi yose izakimenya vuga ngo izakimenya byatuwe ngo izakimenya ntabwo igibirema mwuka iyo turi gusenga muri iki gicuku abantu bararyama bakadusiga uko batwari tumeze ariko mu gitondo tukabyuka mu isi y'umwuka ari ibintu byakozwe ibintu byose Imana biremera mu mwuka Imana ikivuga ngo nzaguhura urubyaro ntabwo ugira gute ntabwo ubyuka ngo ubone uruhinja ahubwo mu isi y'umwuka iba yararuremye Imana yabwiye Aburahamu iramubwira ngo uzabyara abana urubyaro rwawe ruzangana nk'umusenyi wo ku nyanja Aburahamu ntabwo yigeze abibona ariko nitwe twese turabuzukuru be Imana igira ibirema mu isi y'umwuka haleluya hari ibintu Imana imaze igihe irema ku buzima bwawe hari ibindi Imana imaze imyaka irema ku buzima bwawe ibirema wajya gusenga ukabibwirwa wamanuka hepfo ukabibwirwa wakata ukabibwirwa wasinzira ukabirota wakumva indirimbo ukabyumva ariko igihe kirageze ngo ubibone mu isi y'umwuka no mu isi y'umubiri haleluya vuga ngo igihe kirageze ngo mbibonesha amaso yanjye ndumva ari iki gihe cyandike ngo ni igihe ibintu maze iminsi mbwirwa mu mwuka mbibone mu isi y'umubiri ni igihe haleluya haleluya bantu turi kumwe ndashaka ko ukwezi kwa cumi wisaba cyane umaze amezi nabwiye ngo ayo masengesho twakoze umwaka ugira ibihembwe bitatu mwaka ugira ibihembwe bitatu icya mbere gihera mu kwa mbere kikagera mu kwa kane igihera mu kwa gatanu kikagera mu kwa munani ari icya kabiri icya gatatu gihera mu kwa cyenda aricyo gihembwe gikomeye aricyo gihembwe cy'imbaraga ni igihembwe gikeneye ibisubizo byinshi bikwambutsa umwaka bikagutambutsa no bikakwinjiza no mu wundi haleluya haleluya bivuga ngo ukeneye bagaje iremereye bwira Imana ngo nkeneye bagaje ufatika nkeneye impamvu ifatika nkeneye haleluya nkeneye isezerano rifatika nkeneye igisubizo gifatika haleluya nkeneye cya kintu gifatika haleluya haleluya ora washandere otarabilivo iri joro haleluya iri joro urasohoka urasohoka aho babyarira ukikiye umwana iri joro umubyeyi amara amezi icyenda afite umwana mu nda atazi niba amaguru ameze gute atazi niba amaboko ameze gute atazi uko umwana asa atazi niba izuru rimeze rite atazi umuntu ariko yumva umwana akina ndashaka mvugane n'umuntu umaze iminsi yumva ibi ibicuro umuntu umaze iminsi yumva ibicuro byo gutabarwa haleluya hari umuntu umaze iminsi ubonewe ndi kuvugana nawe reka simwombwa benshi wowe rata ndavugana n'umuntu umaze iminsi afite ibicuro ubyiyumvamo ko ari igihe cye cyo gutabarwa ubyiyumvamo ko ari igihe cyo gukikira ubyiyumvamo ko ari igihe cyo guheka wumva wamaze kwitegura haleluya umubyeyi ajya yitegura akagura imyenda agashaka beriso agashaka uburiri agashaka aho umwana azavukira hari umuntu turi kumwe amaze kwitegura haleluya erega iyo turi kumvira ijambo hari uwatwise uyu munsi ese ugira ngo nubwo wabyaye ntihari undi bateye inda si mubizi se kwa muganga umwe urabyara undi bakamutera inda rero iki cyigisho kiba cyumvwa n'abantu benshi hariho abagiye kubyara hari abageze mu mezi atandatu hari abageze mu mezi arindwi hari abageze mu mezi icyenda hari abatangiye ibise hari n'abamaze gushya iri joro ndimo ndavugana n'umuntu wumva wahiye wageze kuri wumva umwana arimo aramwumva vuga ngo uwo ni njye
ninjewe ninje wumva ninje umaze giye niteguye. Haleluya, umuntu umaze giye yumva yiteguye, witeguye agendera byumva kumva ko ari giye cyo gutabarwa, niyo avuga yumva avuga imvugo yaho yerekeza. Ora bashanda rekorre borefa, hari umuntu umaze giha ayoborwa n'isezerano. Urizi umugore atwite indi ramubwira ngo gufate gutyo indi kamubwira uticira ikakuyobora ibyo ukora indi kamubwira ngo unywa amazi biriya ntubirye indi kamubwira uti birabira ubwo ni umuntu umaze iminsi ayoborwa n'isezerano isezerano ukamubwira ngo itware gutya genda gutya isezerano rigahindura imyenda ariko uyu munsi vuga ngo uyu munsi subiramo ngo uyu munsi ndabyara bivuge cyane ngo uyu munsi ndabyara haleluya uyu munsi ndabyara umwana muzima bivuge ngo uyu munsi ndabyara umwana muzima ndabyara umwana muzima isaha ngiye kubyara isaha ndasohoka ora bashandere ko tapira bo ere mashandera ya moshe tere kurabara roko santere bo rabara kosarabo iri joro intambara umaze yigihe zirarangira vuga ngo zirarangira rabashanda umaze igihe kinini bane kubwira ngo ndaje ndaje mbishyire neza ndaje mbitegure ndaje mbihindure ndaje nawe urimo urabyumva ko ari igihe Imana ije ni igihe nicyo gihe Debora ndumva ari cyo gihe ndumva ari cyo gihe cyo kwakira umwana wanjye ndumva ari cyo gihe cyo gutangira konsa umwana ndumva ari cyo gihe nawe ndashaka wumvemo nicyo gihe niba wumva ari cyo gihe nicyo gihe cyawe haleluya nicyo gihe cyawe cyo kuruhurwa nicyo gihe cyawe haleluya cyo guheka nicyo gihe cyawe cyo gutabarwa nicyo gihe cyawe ora bashante rekorama ramore amama sandara ya boshete labo era boshendra iko sakari ya bama roboshete rekosika ya mandarebo nta muntu wigeze ambwira ngo haguruka uvuge ubutumwa no ntavuze ibi bintu nabishobora nicyo gihe ndavuga nicyo gihe ngo mvuge ubutumwa Imana yajyaga imbwira ngo yikizwa yarambwira ngo uzabwira abana aho nagukuye ndicara nicara ariko igitondo kimwe navuga ngo iki nicyo gihe ndabyiyumvamo binyakamo ndabyiyumvamo bingurumanamo ndabyiyumvamo ndaje ndahaguruka ndavuga kuko cyari cyo gihe Imana igenda ibishyigikira Imana igenda ibyagura Imana igenda ibizamura Imana igenda ibisiga amavuta Imana igenda ibishyiraho igikundiro na n'uyu munsi ndacyavuga ora washandara kuramushitara rego sandara yakositara bra haleluya haleluya reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu itangiriro ijambo ry'Imana dusanga mu itangiriro ku gice ijambo ry'Imana usanga mu itangiriro ku gice cya 35 turahera ku murongo wa 17 35:17 haravuga ngo kandi akigumiwe umubyaza aramubwira ati witinya kuko uri bubyara undi muhungu kandi mu ipfa rye ubugingo bwe buri mu mugenda yita umwana Benoni ariko se amwita Benyamini amen haleluya vuga ngo ndabyara iri joro ngiye kubyara iri joro ndabyara ngakigumiwe haleluya akigumiwe kandi akigumiwe umubyaza umubyaza ni Debora ndakubyaza umubyaza aramubwira ngo witinya amen witinya uyu munsi ndashaka kubanza kumara ubwoba witinya ijambo witinya riri muri 2:335
ijambo witinye bihura n'iminsi y'umwaka bivuga ngo buri gitondo hari ibintu biba biteguye kugutera ubwoba bivuga ngo kuri prayer ya buri munsi y'umwuka bivuga ngo mu buzima bwa ifungura ryawe rya buri munsi Imana yateguye ijambo witinya Hallelujah Niki kiratuma ubyara nuko udatinya Nutinya umwana arapfa Nutinya Hallelujah Nutinya hari abantu benshi bagwa kwiseta hari abantu benshi bagwa ibisubizo biri imbere yabo hari abantu benshi bagwa kubera ubwoba kubera gutinya kubabara Witinya Muri munsi Imana yagutegurira ijambo witinya Muri munsi ifunguro rya buri munsi Imana yakubwiye witinya Impamvu Imana yaguteguriye witinya nuko isi isiteye ubwoba abayirimo bateye ubwoba niki cyagiye kituvutsa amahirwe nuko twagiye tugira gutinya mu buzima ariko uyu munsi ndakubwiye ngo witinya Hallelujah ndashaka kubwira Imana ngo uhereye none ko munsi hari isezerano ndi bubyare n'ejo nzabyara ndi Hallelujah ndashaka kubwira Imana ngo nyuzuze umwuka wo kudatinya nyuzuze imbaraga zo kudatinya Hallelujah twabusomye ijambo riri muri Zaburi ya 23 ivuga ngo naho nanyura mu gikombe cy'icucu cyitwa bak sinzatinya kuko ndi kumwe nawe Hallelujah naho nazongera guhura n'ibikome naho nazongera guhura n'ibiteye ubwoba naho haza kugira ibyataka isezerano rya sinzatinya kuko ndi kumwe nawe naho haza ibishaka kwica isezerano ryanjye sinzatinya kuko ndi kumwe nawe Hallelujah umubyaza aramubwira ngo witinya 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 uri bubyare undi muhungu Amen uyu ni umudamu witwa Rasheli wari warabyaye undi muhungu tutumva amateka menshi uyu mudamu yari yarigeze kuba ingumba uyu ni umudamu w'amateka ni umudamu uyu mugabo yatendereye cyangwa yakoreye imyaka 14 ariko uyu mugore yari akazi uyu mugore special iyi myaka 14 uyu mudamu Rasheli ubwo Yakobo yajyaga gukora kwa nyirarume Labani uyu mukobwa yari umukobwa wa Labani ngo agereyo akimubona ngo yumva umutima uranezerewe ngo yumva akunze Rasheli cyane Bibiliya iravuga ngo bigejeje kuri nyirarume amubwira ko agomba kumukorera amukorera imyaka 7 kugira ngo azamuhe Rasheli Hallelujah. Bibiliya ivuga ngo uyu mudamu Yakobo arangije gukora imyaka 7 ngo isamuha Leya. Uwo Leya yari mukuru wa Rasheli. Mu yandi magambo ntiyamuha icyo yakoreye. Yakobo ngo agere mu rugo azinduka karabaza sebukwe amubwira ati wankoze ibiki ko wampaye uwo ntagusabye. Sebukwe amubwira ngo iwacu mu muco wacu umuto ntashobora kugenda umukuru akigeze ate agihari Hallelujah umva iki cyigisho ndagikunda umukuru ntashobora kugenda umuto akigeze gute agihari wibuke ko uyu mugabo witwa Yakobo yari yarariganyije umugisha wa mukuru we witwa Esawu yari yarariganyije umugisha ubwo nyina Imana yari yaramubwiye ngo uzabyara ngo muri wowe harimo amahanga 2 ngo ariko umuto azayobora umukuru igihe se yari agiye gutaha cyangwa gutanga yifuza ko abana be baza kugira ngo abaheshe umugisha arangije abwira Esawu ngo nagenda muheshe umugisha nyina wa Yakobo yigisha Yakobo ukuntu agomba kuriganya akishyiraho ibyoya kugira ngo yende kuba nka Esawu Hallelujah Imana biratubwira ngo umunsi mu gitondo ngo muri icyo gito ngo azinduka ngo ajya gushaka ibyo ahereza se ngo aje iseka mu gato ariko ndagukoraho nkumvura Esawu ariko nakumva inyamuro nkumva ni Yakobo ariko umwana mwemeza ko ari Yakobo amwemeza ko ari Esawu sore
arabimwemeza. Alleluya, amwemeza ko ari Esawu. Arangije se amushyiraho umugisha wose, amwatoraho umugisha wose. Abigiriwemo inama nande, abigiriwemo inama na nyina. Na nyina agendeye yuko Imana yamubwiye ngo umuto azayobora umukuru. Nyina ashaka kwicira inzira. Bene data turi kumwe, Imana ikuzuza imbaraga zo kuticira inzira. Alleluya, Imana ikuzuza imbaraga zo kuticira inzira. Hari igihe Imana ikubwira ngo uzakugira gutya, ukabona ibyenda gusa nkabyo, cyangwa ukabona inzira wanyura. Jya ubanza uyoboze Imana inzira. Amen. Uyu mudamu yicira inzira kugira ngo ashake gusohoza, icyo yahanuriwe. Esawu aje nyuma abwiye se ati mpesha umugisha, ati umugisha wose nawe urangije. Yakobo izina ni ry'umuntu, byasobanuraga uburiganya. Haleluya, byasobanuraga uburiganya. Mana ishimwe. Arangije abona ko izina ari ry'umuntu. Imana isenye izina ribufite. Imana isenye umwuka wihishe inyuma y'izina ufite. Uyu munsi iri joro, Imana isenye umwuka wihishe inyuma y'izina ryawe. Imana isenye umwuka wihishe inyuma y'izina ryawe. Bwira Imana ngo senya, senya umwuka wihishe inyuma y'amazina yanjye. Senya uyu mwuka, haleluya. Imana usenye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Imana ikurinde, Imana ikurinde intumwa za Satani zishaka kuyobya isezerano ryawe. Haleluya, haleluya. Senga, niko dusenga hano muri second chance. Imana ikurinde, ikurinde abantu bashaka kuyobya isezerano ryawe. Imana ikurinde abashaka kuyobya isezerano ryawe. Imana ikurinde abashaka kuyobya isezerano ryawe. Ngo Esawu arababara, ngo ababaye cyane ashaka kwica murumuna we. Uko niko Yakobo nyina yamugiriye inama yo guhunga, ahungira hehe? Ahungira kwa nyirarume, ajya gutangira ubuzima bukomeye. Kandi Imana yari yaramuhaye isezerano akiri mu nda, ajya mu buzima. Kubera iki? Ayobowe n'umuntu, ntayobowe n'Imana. Haleluya. Hari dufite amahirwe ko turi kumenya gusenga. Dufite amahirwe ko Imana ije kutwigenderaho. Dufite amahirwe kuko tumaze igihe. Hari ahantu twasitaye kuko twayobowe n'abantu. Hari ahantu twaguye kuko twayobowe n'abantu. Twagendeye mu bigare by'abantu. Twagize inshuti zitari nziza. Ariko turashima Imana iduha amahirwe ya kabiri. Ushime Imana, umbwire ngo ushimwe ko wanyihereye andi mahirwe. Aya mahirwe wampaye sinzayapfusha ubusa. Aya mahirwe wampaye. Orabashambere ko try credible. Ageze kwa Labani niho yaboneye Rasheli, ngo yumva yifuje Rasheli, aramukunda, amukorera imyaka irindwi. Ndashaka nkubwire ngo ibyo ukora muri iyi si, narabibabwiye abantu turi kumwe, iyi si ni umubumbe. Haleluya. Ndashaka ugira umuntu umwe wibutsa ko iyi si ari umubumbe. Iyi si ni umubumbe urazenguruka. Uyu munsi uba uri hasi ejo ukajya hejuru. Uyu munsi uba uri mu buzima bubi ejo ukaba uri mu buzima bwiza. Ntihagire umuntu n'umwe uzigera ugukanga. Uzigera ugukanga. Ndashaka kukubwira ngo aho umuntu yagusize si hazagusanga. Kwisira zenguruka. Ndashaka ubwire Satani uyu mubwire uti umva, uyu munsi aho wasize ndahava. Ubwire ikirere cy'umwuka ukibwire uti aho maze igihe iri joro ndahava. Ubwire abadayimoni babwire uti aho maze iminsi iri joro ndahava. Aho maze iminsi uguhera mu kwa mbere ndi mu buzima bumwe, iri joro ndabusohokamo kuko isi ari umubumbe. Bivuga ngo ndabusohokamo, ubuzima abaturanyi banzimo, ubuzima imiryango inzimo, ndatura ko ndabuvamo. Haleluya, haleluya. Iyi si kuko ari umubumbe, ibyo yabibye yagombaga kubisarura. Yari yarabibye uburiganya riganya mukuru we, nawe yagombaga kumva ububabare. Kuko nyirarume yaramubwira ngo mu muco wacu
ntabwo umutaje agenda umukura gihari yagombaga kumva ukuntu yashutswe akarwanira umugisha wa mukuru we kandi ari wo muto kandi se yaragambiriye guha umugisha umukuru n'ubu turi kumwe ushaka guhirwa muri uru rugendo ushaka guhirwa muri iri sezerano ushaka guhirwa mu by'Imana yakujuje igakuba ibi bintu byiza biravuga ngo ubu ibi byiza azabisarura igakuba ibi bintu byiza bwira Imana ikuzuze kuba ibi imbuto nziza bwira Imana ikuzuze haleluya haleluya si ngombwa wabibyeho imbuto ko ari buzasarura hoya igakugenda ubibi imbuto nziza aho ugeze ubibi imbuto nziza mu rusengero ubibi imbuto nziza kuri uwo mugabane utuyemo mu bera n'abirabura ubibi imbuto nziza haleluya ku muntu ukomeye n'uworoheje ubibi imbuto nziza muri wowe havemo imbuto nziza kuko igihe runaka uzayisarura ibyo umuntu yabibye nibyo azasarura uyu munsi ndashaka nkubwire ngo usohoke mu bantu babiba imbuto mbi niba ubibakubeshya bazakubeshya niba ubibuburiganya bazakuriganya niba ubibubwesikoro bazakwesikoroka niba ubiba amacakubiri nayo bazayakuzanaho ibyo niba uzagira gute uzabisarura ibyo ubiba uyu munsi nje kukubwira ngo uzabisarura amasezerano yawe agiye gusohora niwiyemera hari igihe isi izagira gutya igihe kimwe nawe bakwiyemereho ariko ijambo rivuga ngo hahirwa hahirwa bakomerera mu mwami rabasantarekosalabo haleluya ndashaka mubwira ngo ukomerere mu mwami kuko umwami wacu ntabwo akangwa n'ibihe kuko yitwa nyiribihe umwami wacu ntayoborwa n'ibihe kuko yitwa nyiribihe Mana ishimwe cyane ikuzuza umwuka wo kuba ibi byiza mubakuzi n'abatakuzi mubakwemera n'abatakwemera mubagushaka n'abatagushaka Imana iguha ubwenge bwo kuba ibi byiza haleluya mubabigusabye n'abatabigusabye Imana iguhe haleluya Imana iguhe orabashandele croix rivosara croix breva Imana iguhe kubiba kuko uzabisarura n'utabisarura abawe bazabisarura haleluya haleluya hari muri groupe turimo hari message na boherereje y'umwana uteye agahinda umwana wiyahuye kubera ko igihe cyose wumva ko hari nyina petetre ko yagize igikomere igihe cyose nyina yamubwiraga ati urutwa nuko utari kubaho niyo utabaho nyina akahora amubwira amagambo yo kumukomeretsa iso yarampemukiye iso yangize gutya iso kubaho kwawe byanyicira ubuzima kubaho kwawe byarampangayikishije nasubiye inyuma aho nakubyariye nabaye icyo naza aho nakubyariye amagambo nk'ayo umwana ahora mubibamo amagambo mabi umwana igitondo kimwe ngo nyina yari afite anniversaire cyangwa se umunsi w'amavuko arangije uwo munsi arandika aravuga ati mama ndabona nta yindi mpano naguha uretse kwiyahura nta yindi mpano numva yakunezeza kuko nabaye ikibazo kuva umunsi naje mu buzima bwawe narakubabaje natumye uba icyo ntazi uhora umbwira ngo iyo ntabaho ni njye watumye ucupira ni njye none guhaye impano yo kukuvira mu buzima umva agahinda k'imyaka yose yamubabaje wenda imyaka runaka cumi n'ingahe ntazi cya makumyabiri ariko wasababara ubuzima bwose arimo ati nizere ko niduhurira mu bwami bw'Imana uzaza noneho wishimye kuko nkuye ikibazo imbere yawe ndakwinginga jya ubiba ibintu byiza umugabo witwa Yakobo asarura nawe kuvunika imyaka cumi n'ine yariganyije mukuru we umunsi umwe ariko we bamuriganya imyaka irindwi bamuriganya imyaka cumi n'ine akorera umugore imyaka irindwi ngo yongeraho indi irindwi umva bataramuriganyije imyaka irindwi kuko yagombaga kumukora
nkuko rero indwa akamutwara ariko hiyongera hindirindwe mu giye we yamuriganyije sa haleluya haleluya atendera uyu mugore ageze igihe mutwara bibirire tubwira ngo ageze mu rugo uyu mugore ntiyabyara bashere ntiyabyara ngore yakabyara warebaga imirari Ndiyara bijara ariko rasheri ntiyagira ate ntiyabyara. Rasheri ntiyabyara. Rasheri yuzura gahinda, umugabo yuzura gahinda abonye umugore mwiza yifuzaga ariko wanda takunza akabyara. Bibiliya itubwira ngo yaje kubona umwana. Uyu mwana mvana hano bibiliya imuvugaho. Kuko mu gihe cyo kubyara umubyaza aramubwiye ngo witinya, witinya uri bubyara undi mwana. Witinya ugiye kubyara undi muhungu bivuga ngo yari afite undi haleluya uyu munsi ndashaka kuvugana n'umuntu wigeze kubyaraho wigeze kwakiraho isezerano uvuga ngo hari ikimana yampaye nabonye imana intungu zigitangaza iyo mana wabonye witinya dore ubyaye undi mwana orabashakarabo ikimana igusaba witinya Iri joro witinya haleluya ugiye kubyara undi mwana ugiye kubyara ikindi gitangaza ugiye kubyara irindi sezerano urasohoka urinjira saa sita urinjira undi munsi ufite isezerano usojeje iminsi cumi wakira isezerano urakira kubyara wakavuze haleluya haleluya wakira isezerano isezerano ritari ryarindi rya kera oya wakira isezerano rishya wakira ikintu maze igihe utwitiye wakire rabarakata robeze ko trapirivo urabizi ko umugore ugiye kubyara umugore wumva agiye kubyara ntabwo ibirenge bihama hamwe ndashaka nawe ahantu uri haguruka please haguruka wumve ko ugiye kubyara wiyumvemo kubyara iyi ni isaha yawe yo kubyara urabashaka tare ya baba hari umwana ugiye kwakira ugiye kubyara undi mwana w'umuhungu girira icyizere umubyaza girira icyizere umubyaza aramubwira ngo witinya icyo musaba gusa witinya nanjye Debora ndakubwira ngo witinya witinya iyo isezerano rije nibwo haza ububabare bukaze iri joro ndashaka kubwira umuntu umaze igihe mu bubabare bwawe ni noneho buri tumace yes rabashakatababo Ere washandara barakatarabo maze iminsi wumva wabuze aho ufata maze iminsi wabuze aho wifata ni ukubera kuri ku bise hari ibise hari ibise hari ibise aramubwira ngo witinya ugiye kubyara undi muhungu iyo umwana agiye kuza ububabare bukaza iyo agiye kuza ubura aho ufata iyo agiye kuza ntawe ubigufasha iyo roboshekerewo niyo mpamvu wagiye muri sare wenyine urabizi ko iyo ugiye kuza baguherekeje bagumiyo hari abantu bamaze igihe baguherekeza mu buzima bwo guprotokora ariko igihe cyo kubyara ni wowe wenyine niyo mpamvu umaze igihe uri wenyine niyo mpamvu abantu babaye bigiye hirya niyo mpamvu wa musore yabaye yigiye hirya niyo mpamvu wa mugabo yabaye yigiye hirya niyo mpamvu wa babyeyi babaye bigiye hirya niyo mpamvu ku kazi babaye bigiye hirya niyo mpamvu ndashaka mubwire ngo niyo mpamvu nuko hari ikindi gishya ugiye kubyara nuko hari ikindi gitangaza ugiye kwakira nuko elefara grabo elefara kiribo icyo musaba witinya witinya ibyo bisharira witinya ibyo biryana witinya ratatarabo witinya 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 ndashaka mubwire ngo witinya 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 igisubizo cyiza kirashwanyaguza hari n'igihe abandi baba batatagura inda inzira zose imana irazikoresha ari kubyare iyo bari kubaga hari abo bashyiramo babatera moto bari bagasara niyo mpamvu maze iminsi wumva kwiruka niyo mpamvu maze iminsi noneho wumva ugiye gusara hari tobare yo kubyara hari igitangaza kigiye kuvuka niyo mpamvu wabuze kubivuga niyo umuntu agiye kubyara abura ijambo avuga ntahagarara nticara ni ukubera iki umwana yaje girira icyizere umubyaza iri joro girira icyizere umubyaza iri joro girira icyizere umubyaza
Levo shakalabo. Rogo soccorre ya baba. Rogo tarrabo. Mubyeyi baramubwira ngo irekure. Irekure. Aho ugeze irekure. Hasigaye nahima. Irekure hasigaye nahima. Irekure ugirire icyizere Imana. Irekure, irekure. Irekure utanije umwana. Okomeza kwigagaza, okomeza kwikomeza, irekure igisubizo cyaje. Mwini magambo yamanike, emera, emera, emera. Bw'Imana ngo ndemeye. Vuga ngo ndemeye. Sakuza cyane ngo none ndemeye. Bw'Imana ngo ndemeye. Bw'Imana ngo ndemeye. Bw'Imana ndemeye. Lababa raka raka tarabo. Bw'Imana ngo ndemeye. Ndemeye, ndemeye, ndemeye. Bw'Imana ikubyaza. Umbyaza w'umugango witi. Witinya uri bubyare. Uwundi muhungu. 18 ngo kandi mwipfarye. Kandi mwipfarye. Ngo ubugingo bwe buri mu ngenda. Aratala galego. Ubugingo bwe buri mu ngenda. Ndashaka umwuka mucyo usigaranye. Nawe urabyumva ko warupfuye. Kubera inzara, kubera intambara, kubera amagambo, kubera ikigeragezo, kubera ubushomeri, kubera. Ahandi uvuga uti basi nipfire, yaba nari nipfiriye. Ahandi wumva wabuze aho ushima, wumva wabuze aho ufata, wabuze uko wifata. Ngo kandi ubugingo buri mu igenda. Ahandi uvuga ngo ndasebye, ndasebye. Ngo aramubwira ngo witi. Haleluya. Ngo kandi ubugingo bwe buri mu igenda. Buri mu igenda ntabwo bwaki buri mu igenda. Harabaraba. Harabaraka tarabu. Ndashaka umwuka ni gake. Ariko karahari ntabwo urapfa. Haleluya. Buri muntu muri kumwe ngo ntabwo urapfa. Harabashaka tarabu. Buri mutima wawe sindapfa. Arabora vai, ntabwo ndapfa, akuka kamusigaje, sunika. Uraka, abagore bari kunyumva cyane. Aya barabo, umubyaza arashaka kusunika. Sunika, sunika, rabra, sunika ijoro, rakatarabo, sunika, roba rakatarabo, sunika, roketelebo, sunika, roba ragazelebo, sunika, mjaza avuga ngo witinya, witinya, icyo sunika niki, kivuge, haleluya, kivuge, raba rakatarabo, ndabicyara, uyu mudamu ngo yarari mwibyara, yarari mwipfa, ngo yararimo yumva pfa, nibyo nawe urumva pfa, nibyo nawe urumva giye, nibyo nawe urumva ubuzima bwanze, nibyo nawe urumva birangiye, nibyo nawe urumva ugiye kwiruka, nibyo nawe urumva ugiye guseba, nibyo nawe, nibyo ubona, ariko byara kandi kazi, robelevo, byara undi muhungu, nibyo koko umva kontra yararangiye, byara kandi kazi, nibyo koko rabrayi, barakurenze, byara undi mugabo, rapara kiribo, nibyo koko warasebye, byari kimwe cyubahiro, roko toroborefa, nibyo koko amashuri yahagaze, ongera ubyara andi mashuri, igishoro cyararangiye, ongera ubyara ikindi gishoro, ongera ubyara iyindi nzu, ndeperefaya, urugo rwarasenyutse, byara urundi rugo ruzima, ropayi, sunika, refaragrebo, inshuti zakuvuyeho, byara izindi nshuti, byara, sunika, bivuga kivuga icyo kintu, sunika umubiri, nibyo koko umaze igihe urwaye urumva ugiye gupfa, byara, sunika ubuzima bushya, sunika, rabaragatarabo, rokerebo, nibyo koko urumva ugiye gupfa umugabo arakunaniye, byara, rafarabo, numva ugiye gupfa.
fa bisiaro ndi mugao musima bisiana wandi bana basima sumi karapa sumi kundi muhungu sumi kundi muhungu sumi kundi alarabo la garabo alala kerabo watanje satanu fitu muhungu mwe gomba gusoka muri uwo munsi ufite undi muhungu watatwatangiye satanu ufite umuhungu umwe aramubwira ngo witinya witinya turugiye kubyara undi muhungu ugomba kwinjira saa sita ubyara undi muhungu ugomba kubyara kugeza saa kwinjira saa sita ubyara undi muhungu byara undi muhungu rebrevorega hari amahirwe yakupfanye byara andi mahirwe hari amahirwe yarangiye mu buzima bishyara andi mahirwe kontra yararangiye bishyara indi kontra rubrevoraga ibyari byasenyutse byari ibindi bishya ruprevo rekaboreva bivuge bivuge menevo ngo uyu mugore haleluya ngo uyu mugore ngo ubugingo bwe buri mu igenda ngo yita umwana Benoni yita umwana Benoni haleluya Benoni bisobanura umwana w'umubabaro ngo Benoni bivuga umwana w'umubabaro ngo ariko haleluya ngo yita umwana Benoni ngo ariko samwita Benjamin Benjamin bisobanura umwana w'ukuboko haleluya umwana w'ukuboko kwanje kwiburyo umwana w'ukuboko kwanje kwiburyo haleluya haleluya ukeneye umubyaza ukeneye n'umuntu hafi yawe uhindura iryo yerekwa kubera igihe umaze ufite agahinda kubera igihe umaranye ugahinda kubera igihe umaze urushye kubera ushobora kubishyara ukita izina ritari ryo ushobora kubishyara ukagendera kuri uwo mubabaro ariko ndashaka kukubwira ngo mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu reposa katarabo uyu munsi ndahindura izina ry'iyerekwa wari ufite aka kanya ndarihinduye wakiriye iyerekwa ry'imbaraga Rapel akiriye kwa ry'imbaraga Rapelvo ntabwo byaye akantu gato oya iri joro ntabwo byaye akantu gato sohokana ikintu kinini ntabwo byaye akazi gato sohokana akazi kanini ntabwo byaye urugo ruto sohokana urugo runini ntabwo byaye umugabo mubi so insohokana umugabo mwiza arabara katarabo ntabwo byaye abana babi sohokana abana beza ntabwo byaye ibintu bigufi sohokana ibintu binini akira ibintu byagutse akira isezerano ryagutse akira umwana wagutse akira ubuzima bwagutse akira amateka yagutse akira ukuboko gukomeye k'Uwiteka akira ibintu byagutse akira mu izina rya Yesu Kristo rapireho iyerekwa ryawe ritonda ryaguye imigisha yawe mitonda yaguye mu izina rya Yesu Kristo mu izina rya Yesu nango roko sakatalabo haleluya araba sakatalabo haleluya araba sakatalabo roko sakarabo irujo tangira wakire tangira wature mbibone kuri screen tangira wature wature igisubizo kinini wakiri ature igisubizo kinini ature igisubizo kinini kuba umaze igihe usabiriza ntabwo bivuze ko uzakira ibyo iby'umwaka uzakira ugaburire n'abandi benshi cyane kuba umaze igihe mu kode uzaba mu mazu n'amazu kuba umaze igihe ushaka viza uzagirira umugisha uruta nabo uzasangayo mu izina rya Yesu kuba waratinze kurongorwa uzagira urugo rwiza ruruta barongoye imbere kuba waratinze kubyara uzabyara abana beza b'igitangaza raparagirimo uyu munsi lekayi benefaya akira akira igisubizo cy'imbaraga akira umwana w'imbaraga akira umwana w'iyerekwa uyu mwana Benyamini n'umwana wahinduye amateka mu izina rya Yesu Kristo akira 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 amateka magari akira umwana w'amateka magari harabo lakatarabo labarava ndashaka kuvuga ngo ndakiri
ndakiriye ndakira umwana ufatika ndakira umwana w'imbaraga ndakira umwana wuzuye imbaraga ndakira umwana wuzuye imbaraga robo roko tarabo ndakira umwana w'igitangaza ndakira ubuzima bw'igitangaza ndakira amateka atangaza benshi ndakira umwana uhindura ubuzima roba rakatarabo ndakire uyu munsi ntabwo uzongera kwitwa izina witwaga ndabihanuye mu izina rya Yesu amateka warurimo arangizanyije n'umunsi urangiye winjiye mu mateka mashya ubuzima warurimo urangizanyije n'umunsi urangiye winjiye mu buzima bushya robozo kotarabora katarabo ndahanura mu izina rya Yesu Kristo ndahanura mu izina rya Yesu kuhereye nonaha ntaguzongera kwitwa ingumba ubaye nyina w'abana uhereye nonaha ntuzongera gutegera abana amaboko ahubwo ugiye kubahereza uhereye nonaha aha ubuzima bwawe burarangiye wowe bubabaje upfa busuzugurwa buseba ugiye mu bundi buzima labarava ndahanura kubaye undi muntu wundi ndahanura kuhinduriwe izina ndahanura ko ibyo ukora bihinduriwe izina uhereye nona usohotse mu gisekuru kiwanyu winjiye mu gisekuru gishya uhereye nona usohotse abantu bakumenyereye winjiye mu bundi buzima ora basakarabo kunguta ropelega fata umwanya ukunguta imikunguko kunguta uyu mubyeyi amaze kubyara akuramo imyambaro yanduye akuramo iyo yanduye kuramo imyambaro yanduye kuramo wambara umwambaro w'icyubahiro usanga umubyeyi bamuteguriye igitenge bamuteguriye umwenda mwiza bamuteguriye baze nziza bamuteguriye umwenda usanga bamuteguriye aho kurara heza usanga bamuteguriye ibyo kurya n'ibyo kunywa usanga bamuteguriye ibyo kumwondora mu izina rya Yesu Kristo uhereye nonaha Imana iguteguriye abo kukondora uhereye nonaha Imana iguteguriye abo kukwambika sohoka mu myambaro ishaje ndahanura ngo sohoka mu myambaro ishaje sohoka mu myambaro yanduye sohoka mu myambaro y'ibizinga mu izina rya Yesu Kristo sohoka mu nzu z'ibagiro sohoka mu nzu y'akababaro sohoka mu nzu yuzuye amarira sohoka mu nzu yuzuye amaraso sohoka winjire injira mu cyumba giteguye neza injira ku buriri buteguye neza injira rabaza katarabo rekosrabrivo sohoka ahantu umaze igihe ubabarira sohoka ahantu wababariye sohoka mu buzima ubabariyemo sohoka mu nzu ibabayemo yisohokemo injira mu bundi buzima bushya injira sohoka ahantu umaze iminsi ufite inzara sohoka ahantu umaze iminsi utotezwa injira aho baguteguriye ibyo kurya injira aho baguteguriye ibyo kunywa injira aho baguteguriye amafunguro meza injira aho baguteguriye ibizana amashereka injira robarava umaze igihe witunze nawe utishoboye injira aho ugiye gutunga undi muntu injira aho ugiye kugaburira rapa uyu mugore yabyaye nawe atangira guha undi mwana amashereka akira kugaburira abandi bantu akira gutunga abandi bantu sohoka mu buzima bwo kuba wenyine akira gutunga abandi bantu akira gutunga abantu benshi hari abantu benshi bagiye kubaho kubera wowe uhereye isaha hari abantu bagiye kurya kubera wowe uhereye isaha hari abantu bagiye kwambara kubera wowe uhereye isaha hari abantu bagiye gushimana kubera wowe vuga ngo urakoze Yesu urakoze kwaneguriye ibyiza urakoze ko ntagipfuye ahubwo ntabaho haleluya Imana ibahe umugisha sohoka winjire mu izina rya Yesu haleluya uhereye ku wa mbere turakora amasengesho y'iminsi irindwi turatangira ku wa mbere kwa kabiri kwa gatatu iminsi irindwi haleluya yo guhembwa iminsi irindwi nuko abari azatuyobora
ko tuzasenga iki cyumweru cyumweru cyo kwakira ni cyumweru cyo guhembwa ni cyumweru cyo guhabwa amakado ni cyumweru cyo gusukirwa cyo kuvomererwa cyo gusurwa cyo kugemurirwa ni cyumweru uri buryame ibintu bikagusanga hure ni cyumweru imiryango yifungura ni cyumweru ugira ubundi bwiza ni cyumweru haleluya ibyo ngibyo turatangira kwa mbere haleluya kuwa mbere muri zindu kuharura inzira saa 12 n'igicuru ariko abantu benshi iki ni cyumweru cyo kwakira ntabwo ari cy'umugisha ni cyumweru cyo gutekerwa ni cyumweru cyo kugemurirwa oh haleluya haleluya vuge ngo ku kwezi kwanje uku ni kwezi kwanje ngiye gusingira haleluya abanyarwanda bavuga ku kwezi kwa cumi ari uko kwakira ibyo uri umwana ubyaye umva kwezi kwa cumi ni ukwakira haleluya haleluya uku ni kwezi ni ukwezi ugomba kubona impamba zifatika ni ukwezi ugomba kubya guhembwa ibintu bifatika amen bibiliya tubwira ngo umwami yesu amaze kuvuka umwami yesu amaze kuvuka ngo yavukiye ahantu hasuzuguritse ngo ari k'inyenyeri inyenyeri iramurika imurikira abanyabwenge ndahanurira ubuzima bwawe nuko umugisha uzanye ugiye kumurikira abanyabwenge abanyabwenge bagiye kuzahuri abagomba kugufasha abagomba kwamamaza bagiye kuzahuri bakurikiye inyenyeri inyenyeri iri ku gisubizo cyawe haleluya haleluya hari ibyo twagiye tubyara hari amasezerano twabyaye yaduhuje n'abanyabwenge yatwicaranyije n'abanyabwenge yatumye abanyabwenge badushaka mu izina rya Yesu Kristo abanyabwenge haleluya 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 biratubwira ngo iminsi umunani ishize ngo bajya kumurika umwami Yesu iminsi umunani ishize bajya kumurika umwami Yesu natwe tugomba kujya gushima Imana utegure ishimwe ukumuka kuyobora uritegure wabusengeraho waba ari muri ministry utegure ishimwe uzamukane n'ishimwe no mukwizera ubwire Imana nje kugushima ko nabyaye umwana muzima ko nabyaye isezerano nje kugushima ko ngiye guhura n'abanyabwenge nje kugushima ko inyenyeri y'ubwenge yatse ku buzima bwanjye kubw'icyo nabyaye kubw'isezerano nabyaye orabashangara yababa remoserebosheterebo orabashakatarabo ramashindarakosharabirebo romeshatarabarava inyenyeri inyenyeri nini inyenyeri yake ku gisubizo cyawe inyenyeri yake ku isezerano ryawe inyenyeri yake kugira ngo abahanga hirya no hino bamenye umuntu wasubijwe n'ima inyenyeri y'urugo yake inyenyeri y'akazi yake inyenyeri y'igishoro yake inyenyeri ya business yake inyenyeri yo kwiga yake inyenyeri ya voyage yake inyenyeri yake ku buzima bwawe abanyabwenge bamenye aho isezerano ryasohoreye abavuganye n'Imana bamenye abanyabwenge bari baraje bazi icyo Imana yavuze hari abantu bavuganye n'Imana bagomba kukwiyungaho hari abantu b'Imana bagomba kukwiyungaho kubw'inyenyeri yatse ku gisubizo cyawe akira kwakirwa n'inyenyeri muri kahose akira kwakira inyenyeri muri kikasi ni kose akira kwakira inyenyeri imurika amajyepfo n'amajyaruguru impande zose wakire kwakira inyenyeri imurikayo impande zose bamenye umuntu wasubijwe n'Imana abafite abagomba gushyigikira iryo sezerano baze bamurikiwe n'iyo nyenyeri abagomba gusohoza baze bamurikiwe n'iyo nyenyeri abagomba kwamamaza ibyo Imana yakoze baze bamurikiwe n'iyo nyenyeri abagomba kugufasha kukwakira iryo sezerano baze bamurikiwe n'iyo nyenyeri bimenyekane ko watabawe bimenyekane ko Imana yawe itabarwa Imana ikumugisha usohotse mu izina rumaranye igihe wakiriye izina rishya usohotse aho wababariye winjiye mu nzu y'umunezero usohotse mu mibabaro winjiye mu byishimo usohotse aho wari wambaye ubusa winjiye mu kwambara usohotse aho nta byo kurya
winjiye aho biri usotse aho bataye bakwitaye winjiye aho bakwitaye usotse aho bakujugunye winjiye aho abantu bose bagukeneye usohotse abantu batakureba winjiye aho isi guhakeye akira akira mu izina rya Yesu akira umwana uje guhindura ubuzima akira isezerano rihinduye ubuzima akira isezerano rihinduye ubuzima Mani kumugisha numva ari wowe uryakiriye ushima Imana wayishima uvuga wayishima utanga ishimwe Imana iguha umugisha ukumuka wera kuyobora Imana iguha umugisha wakumva kugiye kwa gushyikira ministry ukumuka wera kuyobora uraza kubona uburyo ubikoramo data guha umugisha hama nubishobora saa 12 n'igice tuzindukane mu kurya ibihembo tuzindukane mu kwakira impano tuzindukane haleluya tuzindukane kwakira makato tuzindukane mu kwita umwana izina haleluya naku iminsi umunani ishize ngo nuko baravuga ngo umwana yitwa Yesu tugiye kwita icyo twabyaye izina iminsi umunani ishira turita izina umwana turita izina mu izina rya Yesu urakoze Imana iguha umugisha iguha umugisha mu byawe n'abawe iguha umugisha wakiye umugisha wo kwakira isezerano rishya wakiye umugisha wo gusohoka mu bishaje winjira mu bishya wakiye umugisha wo gusohoka mu mubabaro winjira umunezero wakiye umugisha wo gusohoka mu muruho winjira mu kuruhuka akira umugisha mu izina rya Yesu aho uzakandagira hose uzahabwa umugisha mu izina rya Yesu shalom shalom